Ushobora kukunda gusenga. Yego mwana wanjye, ndabikunda cyane gusenga ni byiza. Ushatse kuvuga ko uzajya mu ijuru? Cyane rwose imijyango y'ijuru iruguruye nzaye cyane. Papa tuya. Kise cyangaragaza ko uzajya mu ijuru akatishije tikisi. Itike nta yindi nenge. Niyo tike. Apo niba ari nibyo nanjye nzajya mu ijuru si bibiri. Nanjye nagiye ndara ku isoko nkayigura. Papa tuya this. Nagenze ndabona koko. Niko, ko ufite utubazo twishi wa mwana we. Akomera ni isake mu cyongo. What? Nta joro mbonye, cyakoze tante ndakukundira. Tante ngiye kuri wese nda. Awe tante ndapfuye. Hey! Akomera mwana wanjye, ntabwo ubabaye. Ntabwo ubabaye. How can we have this? Handa una sister no nakoze umuntu kano ga telefone kanze na byanye. Ore. Mani shora byose. Telefone yagiye he? Nakakana kagahungu ko ntako ndi kubona hano. Mana yanjye, kakana siko kagiye hehe. Reka nirukandi batancika. Kuri watinze wakana usuko watubadufa. Bore ifite. Ifite dorangiye tute. Batatu na duka. What? Hey! What? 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 Ndifuza sibyo byibuze gutunga ka nimero kanjye yanjye wakama se wihangane do yari ubwambi ko burya kirazira kugaya umuntu aho kigaya sibyo suzi kinshi tuyisanga ku nzira nimero
duhuye ari ubwa mbere nunzi none ukunya kanimero ubwo simana dusenga turayizi si ukwizera ubundi kangira umuntu ni mugari sibyo umuntu yatashatse kukwiyereka mwana mumarana n'imyaka ijana utaramenya mpaka ageze ku kintu ashaka wenyizera ndu umuntu mu biyego nta wishyira abayeza hari ariko ngerageza gukora ibyiza kumwami yesa nshobora sibyo basi none nta kibazo ngiyewe reka nze ngwa kanimero muri telefone yawe kuko ngiye telefone nyisize ku muriro ntacyo we nubishaka uzamumagara mboni yesa sibyo mukobwa mwiza shira biragaragara kutagira n'umutima mubi uko si nyuma ni nako simbere sha wewe gikobwa ngani wabaravuga ngo cyuti usanga konze akirayishyira nta kibazo ariko natwanagira n'ubundi kuko nanyine ndi mu nderekeza hanga twagenane gushyiramo nta kibazo ariko namfashe shenge yo umba tabadra bana barimo baragwa akakubitswa n'inkuba zibanure ku kasozi niwe urababaye abambirwa baranyisha we ariko ngiye nta kibazo mfite ahubwo mbabajwe na telefone ya mukobwa we na nimero za nta kibazo mfite amagara hago kujya kwa muganga ko nabyo ayi abusa abambirwa nibanyisha we ariko nyine ubuso ubu ntundaka telefone yanjye rwose barayitwaye ndabizi ariko mbabare naga n'ibintu rwose kurakora n'ibyabo none subu turabigenza gute basi none no nta kibazo uzakoresha swap ah ejo kwa muganga cyangwa ubere kundi byose so bite yago bigwira abagabo bagore bigaramiye koko rera nk'icyana ari ntsinde none bayise batuma kincika genda nubundi akatera amagara nzajya so murabizi nta mishinyi ko ngira ariko mutere mu rabyumva neza ngereka mbanze ngicara hangambi basohane ariko babwiza ukuri njewe nge watigise iyi boro ni nge wazanye igitekerezo umwana singe wari umufite demenda nahomba umwana arancitse reka rero mbabwire sengani sengani muyigaba na 25 nge ntwara 50 sino niba atari ibyo yawe gaya ibintu birabashikare cyagabanye ubwo bwenge mwana ngiki nabo byemera se turaringaniza turinganyiza kuko habaye ikize none Yesu na Marika Gabriel baranganya bose ngo nuko bamwijuye Yesu ari imbere ya Marika Gabriel ariko ni ndutumwa ni Gabriel ubwo rero mwebwe turashyira mu kimbo cyandi cya Gabriel ngereje mu kimbo cyandi cya Yesu ariko nago nyise Yesu run